yewe n'abagenzi banjye bose ba Beka nkuko mubabona hano ni benshi turabashimira cyane turabashimira ko mwaje kwifatanya natwe kuri uyu munsi udasanzwe muri iki gikorwa nacyo kidasanzwe turabashimira ibiganiro mwaduhaye ubutumwa mwatugejejeho n'ubuhamya bwa Virginie atubwira ukuntu Beka ya kera yari imeze turashaka no kubizeza ko ubu ngubu byahindutse dushimira Professor Nkusi amateka yongeye kutwibutsa amateka yatumye Genocide ikorwa turashimira uhagarariye imiryango y'abahoze bari abakozi ba Beka watugejeho ikiganiro cyiza cyane tukanashimira uhagarariye Ibuka nawe watubwiye uko Genocide yakozwe yatubwiye n'ibikomere bikomeye kiri mu Banyarwanda no mu muryango nyarwanda akomeza kwibuka rero kuri twebwe ni ngombwa cyane yewe mbibonamo ubutwari bwinshi kuba barafashe agahinda bafite n'ayandi marangamutima menshi bafite bakavuga ngo reka tubishyire iruhande twubake u Rwanda dutange imbabazi twubake n'abandi banyarwanda bona ari ubutwari budasanzwe kandi nta handi twigeze tubibona ku isi mu mateka tuzi dufite n'abandi inkotanyi twavuze beretse ubutwari nabwo budasanzwe ko batabaye abanyarwanda batabara n'u Rwanda na n'ubu bakituyoboye kandi batugejeje ahantu tubona ko twese dufite icyizere ku Rwanda rugendwa ruvugwa ahantu hose kandi n'imiyoborere tuzi myiza dufite yatumye izina ribi abanyarwanda dufite hirya no hino ku isi izina ry'abicanyi ry'abajenoside ry'abantu bangana ubu ngubu iryo zina riragenda rihanagurika abantu bakabona u Rwanda rufite amahoro rufite umutekano u Rwanda rutera imbere nkuko nabivuze ahenshi baracyatubona abanyarwanda nk'abantu bicanye ariko mu buryo bwa kinyamaswa nkuko umuyobozi wa Ibuka yabivugaga ibintu byabereye hano ntabwo ari ibintu n'ahandi ku isi nta handi byabereye ku buryo kubaka igihugu cyacu ni ukumenya ko imvugo mbi irica ni ukumenya ko tutagomba kubiba urwango mu miryango yacu mu bana bacu mu bantu bato ni ukumenya ko naho tuba turi hose ku kazi dukora muri banki tuhamara amasaha menshi cyane tugomba kuzirikana ubumwe bw'abanyarwanda kuko iyo twabubuze ubwo bumwe abantu barashira iyo twibuka tugomba no kubaka umuryango wacu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kuko tuzi ko igihe ubwo bumwe bwabuze aho byatugejeje nk'abanyarwanda rero icyo ndangirizaho ni ukubabwira cyane cyane abantu baje gufatanya natwe bibuka abahoze ari abakozi ba Beka ko turi kumwe ko tutazabatererana kandi ko imyaka uko igenda ikura ntabwo tuzacika intege yo kwibuka abantu batanze amaboko yabo ubwenge bwabo kugira ngo twubake ikigo cya Beka uzaho kigeze ubu ngubu rero ntabwo tuzacika intege tuzahora tubibuka tuzahora no twibuka ko amateka yabo babereyeho muri Beka ku buryo tuzazirikana ko abantu bose bakora muri Beka bazakora mu mutekano bizeye ko nta macakubiri abantu bazaza batange icyo bafite kandi nabo bafatwe nk'abanyarwanda nk'abantu abakozi bakwiriye agaciro bakwiriye no kubaho bameze neza icyo ngicyo turabibijeje ko ntacyo muzaturana ntacyo dufite mutazabona turi kumwe muri byose mu kwibuka
ako no mu bintu byiza tuzaba turi kumwe ku buryo tukomeza kubaka igihugu cyacu rero burije ndashaka kurangiza mwese mbifuriza amahoro y'Imana kandi twubaka urwatubyaye urakoze cyane